ko twambara inshabari twambara insinzi wabonye we big energy we big shark we big energy victory this is a victory my brothers and sisters you're talking to your number one Badesiago representing Karicha music yo aba big energy mwese ahantu muri ndimo ndababona kabisa ewano kambanze mbatura karirimba aba big energy mwese kambanze mbatura karirimbo banze mbaririmbire ndi kubona fake account ya deben yo dumba dumba wagwan this is your top baddest number one yago representing Karicha my big brother maximum respect man big up on yourself dumba big up on yourself nawe uri mu bantu bubaka mani nuko batakumva Dumba yigize gukora live ararira ararira ariko agahinda yariranye njyewe nari inkazi agahinda katumye Dumba arira njyewe nari inkazi mwese mu gihe murivugishwa ngo ararira se ngo ibiki mwakinnye nabi mwakinnye n'umuriro nabahaye gasopo nkajya mbihaniza nkabwa ni no izina yagomeye muri retse me muri retse murakomeza murananirana agombaga kubanza nkagira gutya mugakine nimugakine n'umuriro kamanze mbatura karirimbo ku mujene wanjye ashakira karirimbo kitwa Seswing yo my brother ashakira karirimbo kitwa Seswing umujene wanjye yitwa Vali Image mujene wita mu following ngano nakugira ngo hashye mu following ya yitwa Vale Empire eh narababwiye ngo nta bushobozi mufite bwo kujya mu bihugu bindi ngo mubeho muvuge indimi zabo mubeho mwitunge ariko ubwo bushobozi twebwe turabufite mwanga kubyumva ndabambahaga supo ndababwira ni mundeke munshire hasi mwabana mwe munshire hasi twafashije benshi twa ni imiryango myinshi twafashije abri bande mse boundi sound it my brother sound it swing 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 ibi ibi swing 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 Umutima mbite foda Ibyiza ufite benshi batabona I know you better than them Izo bakuvuga zose zanze kufata Ni sawa sawa Ariko bavuge ko wamaye dawa dawa Mon coeur nzagukunda moa moa Bazavuga baza boa boa Matangal nguberu pie My fine girl, fite miziyo My fine girl, na fili Mubiru kwiye Fine girl, mubiru kwiye My fine girl, fite miziyo Paparararara Mubiru kwiye Nuka bifate ngini toma Deba mu masura bibona Imbuto za chuzi za jua Zizera kujiti jito waji Mamu na dusanga bari muzo sigal Onana baka fuga kwa maya marosi I never mind that girl Warafashe sina kwikuramo Narafashe sina rekura nono Nakomeje sina rechira Kugo kunda Usani pijama kata Duhita tumukasa Ibyacu byarabasize Niyo baca amapanya Nyine birumvikana ko nobody yeah Yona Fite miziyo Mubiru kwiye Ibi simbiterwa nibi swing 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 Your love is a beautiful ting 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 Ibi mvuga sukubera, sukubera Enari nziko nagusarira Enari nziko nagusarira Oh na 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 Matanga mfite misi Big energy.
A big energy panda there. A big energy pandis. A big energy. Maximum respect. Yo, aba big energy mwese ahantu muri. Reka mbabwire ngo maximum respect. Ebana ndabona hari umuntu usabye suwejo hano. Tamu, tamu, tamu. Aba big energy session ni yanyu. Hey, aba big energy tugomba go celebrating a victory. Yeah, we are winning. We are winning for you, man. In the name of Jesus. We are winning in the name of Jesus Christ. We are winning in the name of Jesus Christ. So, we should celebrate. We should celebrate. Yo, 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 yo. Big energy. Big energy. Dumba nakubonye, nakubonye, nakubonye. Dumba, dumba, dumba. Adumba, man. Adumba. Dumba, oliwa. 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 Naremeye twamaze kuyikubita. Naremeye twamaze kuyikubita muri hangana. Ndirimo tutarakubita niyo tugiye kuba kubitira yitwa suwejo. Ye, ndimo ndabona abantu 1,000,000 ngahe. Ewana muzamuka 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 ekaba big energy muri benshi. Twashyizeho groupe none abantu buzuye. Mwahise muzura man. Aba big energy ko munangiye mwankanze. Yo, bounce it man, bounce it. Aba big energy nanje ko mwankanze, mwankanze aba big energy. Hari umuntu dusabye suwejo ewana. Aba big energy cyo musabye mugomba kukibona man. Mugomba kukibona kuko baravuze ngo nago tuzi kurimba ko tujye kujya turirimba none mu bibumvishe mubabaze ngo iyi note wayi hitinga bitari muri auto tune. Ha. Bombo yuti na de, bombo klati na de de. Onana, we have become a long way to Papara. Jare long jare kwibona hano hano. Onana nana, nanye najaga nibaza aho bizava. Niba ushaka temwanyaje, be my number. Namenye ko nawe uri tarema mu rugero rutoroshye, my friend. From Tabagwe to catch air, ubu ndimo mfungura champe. Ndimo mfungura champe. Brie, mama don't worry. Sinigeze nikoza nimbari, ubu ndegorera yo madorari. Mutipe wo mu cyaro cya Tabagwe. Mama don't worry. Sinigeze nikoza nimbari, imbari, imbari. Onana, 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 onana suwe. Ona suwejo, uwo mugambi suwejo, uwo mugambi, give me to this, yeah, give me to this, big energy, stand up, a big energy, stand up, we dare sing so, we dare sing so, we dare sing so. Everybody them said to banish no man, Yago represent Ika Richard music. Stand up, sing. Sing with me. Sing along with me. Ayayayayayayaya. Ibuka happy, happy. Mubuzima, Udafi se for me. Tabagwe, Udafi se for me. For me. Bisaba kuvumilia, wetulia, yeah, yeah. Ona la na na. Fashitiganza, Ujana on a quijana, Udindi visitaza. Missy Shari, Iwafashitiganza, Manayanje, Manayanje. Yes, one day. Oh, Mama, don't worry, Sinigas any cause anybody. Oh, you maturari. Chatabagwe, mama. Onana, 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 onana. Kukumugambi wimana. Uwo mugambi, mugambi, uwo mugambi, mugambi, uwo mugambi, mugambi, uwo mugambi.
ungeza kure na aje gaga umberi mani zumba bose zumba byose. I just pray for my enemy. I thank God for the energy. Takuririmba paka sarai. Takuririmba paka sarai. I thank God for the energy. I just pray for my enemy. Takuririmba paka sarai. Takuririmba paka sarai. Ona na na. Ona na na. Takuririmba paka sarai. Suwe ejo, suwe uwo mugambi suwe ejo, oya suwe ejo uwo mugambi w'Imana na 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 uwo mugambi nabgaruwe ejo. Uwo mugambi, suwejo. Uwo mugambi, mugambi. Uwo mugambi, mugambi, mugambi. Uwo mugambi, mugambi, mugambi. Yo, beautiful people. Beautiful people. Uwo mugambi w'Imana suwejo. Uwo mugambi w'Imana suwejo. Suwejo. Uwo mugambi w'Imana suwejo. Oh, na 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 suwejo. Uwo mugambi w'Imana suwejo. Suwejo. Uwo mugambi w'Imana suwejo. Suwejo. Uwo mugambi w'Imana suwejo. Oh, na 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 suwejo. Yeah, a big energy pandede. original copy. Rurema yamaye original copy, you wanna sub original copy, nahawe original, you wanna rinkene yeah. Jani bazi bibazo, kaburi bisubizo, hiyo twicaranye mine. Ese ni gute narindiho utaraza mu mibereho yanjye ngwigira icyanga. Nagunze uburyo bindimo ari nabyo bikurimo twahura tukabihuza. Muri twa dusirino twita narahisemo kuzajya nkwita umuvinyo wanjye kuko uransindisha. Yo! Yo! Dumba, come over! Unana! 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 Jani bazi bibazo, habri bisubizo, iyo twicaranye mai. Ese ni gute narindiho utaraza mu mibereho yanjye ngwigira icyanga mama. Nakunze uburyo bindimo ari nabyo bikurimo twahura tukabihuza mama. Muri twa dusirino twita narahisemo kuzajya nkwita umuvinyo wanjye kuko uransindisha. Urankunda nkabi habisinda kandi no fensi ndari uransindisha. Urankunda nkabisinda urangomesha kandi no fensi ndari. Rurema yamaye original copy. Original copy, original copy, original copy, original copy, original copy, yeah, original copy,
original copy. Ay-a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 y
Few days ago in my house, merutse kwikoresha kamiti. Sanga gugu kunda guza, ari byo shoboye kurusha ibindi. The way you love me so dear, I can't control it, yeah, yeah. Wami nduriye story, you bless my life. Dure wandinzi bikabyo, jabasha kakurji foto, wajeze hura bata mazana na, muri kwa. Fire! Owa kuko ura sindisha, ura ngunda ngabizi, ura ngomesha, kandi no fence ndabiyo. You make me say wa wa wa, iyo nibutse kwa rinje wewa. Olana, olana, winera gushimimana, iyo nibutse kwa rinje wewe. Wamise, wamise, original copy. Standard music. Yo, kanda pose my guy. Yo, when I say standard music, I mean it. Standard music. Tukwe dukoro muziki kuri standard. I'm telling you. Na hantu wajya kugiranya muziki yacu n'iyabandi oya. Yeah. So, ibintu byose nababwiye aba Big Energy muri hano, ndashaka kubashimira ko byose mwabishyize mu bikorwa. Dukomeze turwanye ibi bintu. Ubu bwicanyi bukorerwa kuri social media. No. When I say ghetto youth, say aha. Ghetto youth. A ghetto youth. Yo, I can see you, my family, my IG family, Instagram family. Big up on yourself. Hari ibintu nje kubabwira. I'm talking to you. Ndashaka kuvugana n'ikintu bita showbiz. Ikintu bita showbiz iki kigani ndashaka kuvugana nacyo. I'm talking to you. Hey, ibintu navuze byose mwumvise mu kiganiro n'abatarakireba mugende mucyumve, mugende munakirebe. Ibintu navuze byose nana kimwe cyangwiririye. Nta na kimwe kabisa. Mwanyirutseho imyaka ine yose. Ndabareka nkajya mbaha gasopo nkababwira ni yo, murekere. Harabona nagiye mbwira inbox. Harabona nagiye ndabura nkababwira warekeye aho. Ariko wabukina akazi ki muri background gakeya nyinukagabanya ka volume to. Ya man. Yo, my Big Energy, way up on. Stand up. Baza ni birego ngo turajwigira, urumva? Ibanu. Badushira ibirego kina ka visa vimana. Ako haba ibitangaza nayo niyo kabisa. Ibihumbi 666 mu mezi arindwi se. Abajene koko ngo numva ngo bajya bananyizamo ngo bakagurara. Oya numva ngo banyizamo bakagurara. Ariko mugurira he? Kubita music, standard music. Kajya kuzana ibyo bintu byanyu mwanyiza mugashaka kurwanya umuntu ngo garajwigira. Garajwigira wowe nuwe muhanzi, nuwe musane wowe, ni urinde wowe ndushava ko kuburyo uvuga ngo hari note uhitinganye nashaka guhitinga double. Note zanyu zihitinga double. Hey, note zanyu ngenzi hitinga double. Urumva? Ibyo bintu ma murimo ni ibiki? Mushyire agapira hasi. Kubake music industry niba mushaka kubaka mureke ibyo bintu byo kwirwa mu pyinagaza abana byo kwirwa mu musibira abana mayira urasibira abana mayira kubera ko ngushaka ngo kuyobora music industry. Who are you ngo you need to control YouTube? Who are you wo kontrola YouTube gute we wazanye YouTube wowe mu Rwanda kuburyo ukontrola YouTube kubashaka kuba ngo abantu ngo barenze ngo kuri YouTube cyo nibiki mani mwafashije abanyarwanda mwafashije igihugu mwafashije abana b'igihugu.
mukava mu biboro byo kuzana abantu mukirwa mubicheza mwabaza amatiko mwabaza ibibazo bibi ibibazo biri mu rwango bagende bajye mu macano yanyu bumva ibibazo mwirwa mubaza abatumirwa abantu ibibazo biri mu rwango ibibazo byo guteranya abantu ibibazo byo kudiscouraginga kudiscouraginga urubyiruko imagine mugende mwumve nk'ikiganiro witwa Irene yahaye amasamba ngurabona ngo hano hazuzura ameze nk'urimo kumushinyagurira narangiza mukabakomera amashingo bavuze nabahaye gasopo ndababwira mundeke murandwanya muri YouTube njya muri YouTube murandwanya big time njya mu muziki murandwanya abantu bandwanyije ba mbere n'abahanzi nyinjira mu muziki abantu ba mbere bandwanyije n'abahanzi nta kintu wazumbwira umuhanzi w'i Kigali nta kintu na kimwe yazambwira kuko mwese murabizi ko nabafashije ariko mwese uburyo mwahise mwishyira mwe ngo mundwanye akintu wazumbwira kabisa muri weak people tubarusha ibintu byinshi cyane ubu none tugiye kujya tubibabwira mugende mushaka undi manzi waje mu mwaka umwe kidestenga akaba umunyamuziki akaronshinga rubumu abantu bakaza mugende mumushake mu mateka ya music industry ako kuko muri week murashaka kurwanya umuntu ngo kubera ko akora akaba yaranze kuyoboka inzira zanyu z'abapfumu inzira zanyu z'amarozi inzira zanyu urumva man njyewe nacecetse big time nacecetse big time mwabakorera imiziki myiza abanyarwanda mugende mwumve imiziki myiza bro mugende mujye kuri yago TV show mwumve iriya miziki indirimbo yitwa visa vi ninde muhanzi wa bouncing gutyo ninde muhanzi wo mu Rwanda wa bouncing ino ndirimbo gutyo akayitangiza iyo ndirimbo sha yitangiza ninde muhanzi wo mu Nyarwanda wa bouncing ino ndirimbo gutyo akicara muri no beat gutyo nesima akamuhereza microphone tangira ino ndirimbo ongere volume baragiye barabashuka batuma mutamenya imiziki myiza urumva batuma mutamenya imiziki myiza bagenda barababeshya ngo yagwarajwigira uyu muziki bazaho bouncing au bouncing great sound great melody ariko mwese bamwe baragiye babashyira mu bigare barababwira ngo yagarajwigira murabyemera izo nzana ziragenda zanduza izina ryanjye baragenda banduza izina ryanjye man imyaka ine yose abo ba YouTubers baba babajinga sana ndabisubiramo babajinga sana abo ba YouTubers babajinga sana murabajinga sana aho ugira ngo murabizi ko turabenspira mwebwe murabizi mugende murebe cyane zimaze gufungurwa mu gihugu cy'u Rwanda zongeweho ijambo TV show mugende murebe uko zingana turabenspira ariko mukirirwa mwica amazina yacu ari twe tubenspira no muhagarike nta umva nabonye mwatangiye ngo kunshinza ngo ngivangure ivangura ni mwebwe murimo kuryizanira kuko ribarimo ni mwe murimo kurizana kuko ribarimo babarebe tangira ko igihugu cy'u Rwanda ni igihugu cyanjye ndagikunda ndacyubaha byo mwatangiye gushaka kuyobya uburari muhame hamwe agakungu kanyu gasenyuke burundu kandi karasenyuka mu izina rya Yesu rumva igihe mwandwanyirije mukajya mubeshya abantu mukagurira abagore mukagurira abakobwa amayoga ahendutse amayoga ya make mukabicaza mu aba big energy njyewe narinje kubabwira ko mugomba guhaguruka mukarwanya ikintu kibi cyose kiri kuri social media aho bifatira umuhanzi ku gahanga umuhanzi mukuru nka Medi bakavuga bakamwita umukobwa mukabyemera man umuntu wafashije imitima ya benshi ukabona abantu baramumenyera abana bakivuka bakamenyera umuntu nka Medimani mukabareba mukabihorera abana bakaza bakamenyera The Ben mukabara mukabihora bakaza bakamenyera abandi oya abo bana bishyizemo ibice ngo new generation ibintu byanyu ngo bya new generation aha kandi new generation ibiyirimo se ni ibiki si ibishishwa hari ibindi bintu mufite
Siyo mpamvu diplomata sore ndimbo ukabona hahiye aderuka no gusohora n'imizi kubera iki se yazanye originality yazanye ikintu gifatika ako murimo muragenda mwirirwa mushishura ibintu by'abandi West Africa mwayimaze mugahita mwigira abantu badanje kuko ngo mwabonye views izo views murimo ku no ikintu cyayo kitwa ngo showbiz oya ndabisubiramo nitandukanyije nacyo nitandukanye n'ikitwa showbiz nzongera kugaruka mu kitwa showbiz utwo dukundi twanyu twararangiye twarashize urabyumva musigiye musenyereza umugozi umwe kuko nibyo nabatoje nibyo nashatse kuva kera nazanye ikitwa run and music first muri mu bambere bakirwanyije mwebwe abanyamakuru nazanye umushinga witwa run and music first nkora muri radio disi na tv 10 nzana umushinga wo kugira ngo indirimbo z'abahanzi nyarwanda zigiye zikinwa mbere y'indirimbo z'abanyamahanga ariko ni mwebwe mwabirwanyije ba mbere ni mwebwe mwabirwanyije mwebwe mwavuze ngo ibyo bintu ntabwo tubishaka kandi ari inyungu zanyu abantu bazi ikitwa run and music first barakizi mwazi witwa DJ Caspi arabizi abo bose nazanye iyo mishinga cyangwa ibyo bitekerezo ngamije gufasha music nyarwanda ngamije gufasha abahanzi ntabwo nabizanye kugira ngo nifashe ariko mwese mubirwanya abantu ba mbere babirwanyije ni abanyamakuru hakurikiraho n'abahanzi ku giti cyabo abahanzi nabo bari weak ntabwo bazi kwiburanira bari aho ngo bari weak sana muri weak umuntu baramwicarira umwaka umwe ibiri itatu ine itanu mubireba mwarenze mukanirwa no kuza ngo mwivugane muvuge ngo bigenda gutya aba bantu birirwa batanishinga amazina y'abantu bafite iki niki bakoreye u Rwanda niki bakoreye igihugu ku buryo baza bakangiza abantu imitima bakajya babaga imitima y'abantu bakoreye iki gihugu bagikoreye iki nizere ko gasopo mwayibonye kabisa iyo ni nayo gasopo ya nyuma rero nyibahereye hano kuri Instagram nabasigiye byose ngaho ni mubishyire ku murongo mufashe imfubyi mufasha abo bana bafite impano bafite ibihangano bishya mubafashe urabyumva mufashe izo mfubyi mufashe abantu bashonje aho muri Kigali imiryango niyishyuriraga ubukode urumva imiryango nafashaga imiryango nagaburiraga muyigaburire turebe ko mukorera amafaranga menshi muyigaburire iyo miryango turebe mubasure mubagereho abanyarwanda ariko namwe mukwiye guhaguruka bano bantu mukabarwanya mukabahagarika ko ntacyo babarusha ntabwo babarusha imbaraga no ntabwo babarusha imbaraga ejo ni ukubabwira amabanga abiri cyangwa ibanga rimwe mukabikora mugahita mubona ukuntu bangara bahita bangara kuko bubakiye ku musenyi nta kintu bariho narababwiye ngo turategetse mu izina rya Yesu ntabwo twategetse mu izina ryanjye twategetse mu izina rya Yesu murangije mugira ngo ni imikino aha gasopo ya nyuma nayitanze bombe ya nyuma nayirekuye ariko hariya andi mabombe hariya andi mabombe aremereye cyane amwe yasagutse Hiroshima kabisa amwe yasagutse hariya amabombe ariko umuntu wese urimo kuma umuntu umpamagara abona ndi live we aba yumva bimeze gute urumva hariya inyuma hariyo bombe mwarakinnye cyane hariya inyuma ntimugakine n'izina ryanjye nafashije imiryango myinshi nagaburiye imiryango myinshi narabafashije mwebwe murabizi ko nabafashije none mwanyituye kunyica mwanyituye kumfungisha biranga munyitura ku ndoga biranga munyitura kunshyiraho ibiyobyabwenge biranga munyitura mugende mwumva indirimbo yitwa amashagaga natatse kuva kera nkajya nsohora indirimbo nkavuga ni basereka mbabwirire mu ndirimbo abanyarwanda bazabyumva nkabona namwe ntabwo murimo kumva urumva kugeraho njyewe mfata umwanzuro ndavuga ni reka kano gatsiko nkacomoke na Yesu umwana w'Imana yarahunze ibyo ngibyo mbamuvuga ngo ntabwo ngo nari nkwiye guhunga icyabaha ibyo naciyemo nibwo mwamenya ikintu cyatumye njyewe mpunga igihugu cyanjye kandi nkagihunga ngikunda nkagihunga atari uko nyanze cyangwa ngo ngiye kukivuga nabi no nkahunga agatsiko k'amabandi kari hariya i Kigali
agatsiko kamabandi kari hari ikigari kigize indakoreka ngo niko kayoboye showbiz showbiz no kabisa muhagarike mugarukiraho mwamenyere izina yago big time ndabareka majamba hagasopo ngababwira nti hano harimo amabombe kandi hano harimo amabombe bombe nyinshi cyane komeze mukine nibeshe gato igihugu cy'u Rwanda ni igihugu cyanjye shano bacomoka gutyo kugira ngo ndebe ukuntu mwiyesura kuko ngende umwana w'igihugu mujye mubyibuka ngende umwana w'igihugu nabivuze ko ntazigera mvuga igihugu cy'u Rwanda nabi I will never that's my country that's my homeland that's my home man that's my lovely country yo arya ngo abandi barimo barashaka ngo bwene igihunge nimo ndahunga igihe cyanyu cyageze aha nababwiye hano inyuma harimo harabatangiye gusaba imbabazi inbox urabyumva harabatangiye gusaba imbabazi inbox mukomerezaho ariko harabo ntari buzihe bagomba kuzajya kuri kamera bakazisaba kuko kuko dufite amasasu menshi hano tugomba kumena umva you don't know aba influencer bakoze ama live menshi bararira dumba yakoze live ararira shadumba nkajya mbona gahinda kariko nkabona mwese nago murimo kukumva muramuseka mugira mute ariko igihe kirageze ngo ubwo bukundi mwubatse ubwo butimu mwubatse bw'ubugoryi bw'ubusenzi sana usenyuke nyumara gusenyuka dukora umuziki mwiza udashishuye dukora umuziki twa creatinze dushyigikirane maze murebe ngo harashya ariko ubundi mwabaje nemwe muziko tugeze mu gihe cyo gushyira hamwe mwebwe hari mubizi ngirira next nabo njya numva ibintu bisubiwemo njye numva indirimbo zakozwe zanamwereka umuziki nikinira hari umuziki nanjye mbashaka kwiyumvira urumva basaza urumva mureke dushyire hamwe ariko mwibaze uyu munsi njyewe aba bloggers bose aba influencers bose aba promoters bose turimo gukorana neza nabahamayide kuko murabizi harayo nabahaye nabahamayide mugatwika ariko muhora mu bintu bimwe ibaza ariko abantu bashobora kumara ukwezi bavuga umuntu umwe ubu se ndiki nakoze iki cyatuma mumvuga ukwezi kose ariko kubera ko muri week nta makuru mufite ntabwo muzi gucreatinga mwakombye kubyuka mu gitondo mukajya mu mujyi wa Kigali mugashaka amakuru mugashaka abantu bagize neza bakoreye abantu byiza mukabagirira neza mukambika abantu mukagaburira abantu ariko sibyo murabikozwa ko hari ibindi mwibereyemo ko mushaka ngo kurangiza yago murabura gufasha imfubyi n'abapfakazi abababaye abagize gute murimo murarwanya yago muramurwanya muramushaka wiki ubu mwaretse nk'abafasha ko n'ubundi nabafashije imyaka ingahe yose ariko ubwo murishiwa ko nta kindi cyorezo kizaza mukanyenerara murishiwa mwabahanzi murishiwa ko nta kindi cyorezo kizaza mukanyenera koko umamubona bizarangiriraho nta handi hantu munkeneye sha muzankenera we reka mbibamenyeshe muzankenera kandi noneho kunkenera kwanyu ababwiye ngo hano inyuma harimo bombe hagire noneho n'uweguka hagire uweguka ze avuge ngo iki hagire uzaze aze hano inyuma harimo bombe ndabibasubiriramo nabarekeye umurwa icyo kintu mukitondere cyane kuba nabarekeye umurwa muze kucyitondera cyane kuko ni mungendaho cyane muraza guhomba ibintu byinshi kuko icya mbere mwamaze guhomba abantu mwabeshye imyaka myinshi mu izina rya Yesu abo bantu bose babakurikiranye mubabeshya mubahimba mwamaze kubahomba kuko mwihishe mu ruhu rw'intama muri
muri ingwe muri muri babi cyane umuntu yavuga mugahita muvuga ngo aririza sha baririza ngo ngaburanga arashaka attention bro kuva na kuva ndi numwana na muntu numwe mu bantu banzi nago nigize nigize chasing a clout mu buzima bwanje and I will never chase clout mweru nzawita umweru mukara nzawita umukara urumva kewe nagize ubuzima bwa hano ku isi bunyigisha byinshi bunyigisha byinshi urumva uyu munsi rero nta kintu wazumbwira narabafashije mwese mwese murabizi narabagaburiye mwese abagezeho 2020 mwese nago muzi ibintu nabakoreye ariko saba nafashije nago mubizi ko aribo bafashe ya mbere nago mubizi ko aribo bafashe ya mbere cyangwa barangiza ubuzima bwanjye babushyire mu kaga ntimubizi ntimubabona abo bahanzi bose hari numwe bose sinabafashije 2020 inde ntagezeho abo bana bose ubwo bwana bwirwa bucezinga Claude tawunga y'ikigali bwirwa bubeshya abantu ngo burarenze mufitiki mwashikuye amaboko mufuka mugakora mukareka mukava mu bigare murimo ibigare murimo byo bigare murimo nk'uwo mwana yitwa Chris izi ni gute top shatter ni gute general amutumira mu gitaramo yarangiza akanga kuza kuririmba mwahiza mukabigira nk'ibintu bisanzwe umwana ngamutumira mu gitaramo yarangiza akanga kuza kuririmba mukabigira nk'ibintu bisanzwe mukumva ngo ni ibintu bisanzwe uwo mwana uwo nguwo no abo bana indirimbo nza nihagira umwana umenyera muri abo ngabo nzakora urutonde rw'indirimbo zabo zose ngeshyiraho naho bagiye bazikura kuko barabizi ko indirimbo zabo zose ari ni gutya niba izi ntoki ari OG hari izindi ntoki ziri hano gutya izi ntoki niba ari OG zimeze gutya hari izindi ntoki nazo ziri hano zimeze gutya gutya nk'uwo mwana w'imyaka 20 ingahe ashutswe na hit imwe cyangwa ebyiri cyangwa eshatu reka tubyemere izo hit arazifite ariko akwiye kumenyera uwo mupeti nahaye ikiganiro bwa mbere aribwo bwa mbere abonye ikiganiro musanze habori inyuma mu miduha niba ari mu miduha inyuma iriya nkamuha ikiganiro arimo ariko nkamutumira mu gitaramo cyane kubera hit zingahe ngo amaze gukora nabwo ashishura ahantu nabibazanira ibyo bishishwa byabo bahinze bakagenda bakora inama bavuga ngo yagwarajwigira ngo yagunagaze kuririmba mwabana mwe mfite amabombe hano inyuma mushyire hasi abamaneja banyu b'ubufu sana bafeke sana bafite ibirego byinshi bambura abantu bagize gute hano inyuma bombe za danje kabisa ntimuzakine narabibabwiye ndababwirane nyabuneka mukire hasi mugende gake barabashuka urabani mugende gake barakomeza barabashuka mugende mujye kumva ikiganiro urumva muramenye ukuri kose kwabo bajene bishyize hamwe ngo bashyire hasi izina yago ngo bakubitire mu gafuka ngo bandangize baneza amarozi kenshi ariko nayo babwiye ko amarozi yanyaza agasanga nambaye igitinyiro cy'umwami Yesu Kristu agahita yiruka ahubwo abapfumu banyu bari wiki reka nkavuge itena nasoza gakanireka nkavuge mite nsoza abapfumu banyu bari wiki akaza abapfumu banyu baroga gute man ibaze man bakabarya udufaranga twanyu mwamubona Nigo ubwo ago mabona top jata koko mabona top jata rubuzi bwamfata mabona ari amarozi koko ngiye yamfata
ngaho ngo ngo barajyana umusatsi ngo bogisa ako mbabona koko kasuku kamushimire man kasuku kasuku yamaze kwisubiraho kasuku ameze neza eh kasuku ameze neza kasuku nagakiri mu murongo wo kurwanya abajene oya kasuku ameze neza kasuku maximum respect big shout out to you man kasuku big shout out to you man kasuku ari jambo yavuze mu kiganiro sinzi igihe yagikoreye ariko kasuku ari kiganiro yavuzemo aya magambo ngiye kubabwira kasuku yaravuze ngo amarozi ngo yemera ngo nayo bashaka kuguha mu biryo ariko ngo nta marozi bashaka kukohereza ngagufate kabisa kasuku umuntu wese wizera Yesu Kristo kabisa nahise icyo kiganiro wakoze nyine nahise mbona ko uzimana kandi Imana iguhumugisha kasuku Imana iguhumugisha kabisa ntago umuntu wese wizera umwami Yesu Kristo ajya fatwa n'amarozi ibyo ni ukubabeshya mana kereke iyo utamwizera byanyabye Yesu arakora aha hari abaririmbye inuma cyane nkunda Chance na Ben bari ndimbi vuga ngo Yesu arakora nkunda no kuipostinga by the way Yesu arakora fo Yesu aha kambarabure nzina Yesu ari imbaraga no mpamvu yo tirivuze mubone ibintu byabo bisubira inyuma tabisubira inyuma pe niko abarozi banyu ko bari wiki nanje koko mbananire ariko mani sinababwiye mbere ngo tubarushe ibintu byinshi tubarushe ibintu byinshi tunabarushe kuba dusiramu yego hako vare nika nkubaze koko tubarushe byinshi Oya tubarushe byi tubarushe byinshi mana tunabarushe kwisuramuza koko kandi baravuze ngo turabaturage ngo turabakonyine ngiye ngo ndi umukonyine koko nanje koko utari umwisiramu koko nkurushe no yala Imana bagirire neza kweri. Imana bagirire neza. Abayisilamu mwese hano muri ngiye kabisa mumbabare kuba nara muislamu cyangwa wahawe izina akajya sebya idini. Mumbabare kabisa. Mumbabarire kuba naravuze ku muntu witandukanyije cyane n'idini rikabijyamo. Mumbabarire pe. Ariko nari nabivuze mbere. Hina yivuze mbere nura muntu ashaho ase man asebye idini ya Islam hina bivuze kaniri rutwungu cenge twange ubu ngubu ntari bura bavuga ko ibimoji byanyishe aha nari bitatu bivuga mbwe ko ari ibimoji ariko tubabwiza ukuri tubaho kuri mwitoranyirizo Dumba ariko nako ndimo kumubona ndabona mwakomeje kumusaba ariko nako ndimo kumubona Dumba nako ndimo kumubona kandi kindi ngiye na rinsoje byo nashaka kubabwira mukomerezaho ibintu mwimo gukora muzane ama video y'ibyiza twakoze muyabahe muzane na ama video y'ibibi bavuze n'ibibi bakoze nayo muyabazanire muyabereke kuko birahari hayima tubalance hayima igihugu kirabalansa kirebe niba koko hari umumoro twari dufite igihugu cyangwa se bari aribo bafite umumaro igihugu eh ngewe mumenye ko nta gihugu nahunze agatsiko k'abantu bishyize hamwe ngo barangize ubuzima bwanjye ngo banyice mpitamo kwandurura amagara yanjye aho kuva mu buzima wava mu barozi ndabakunda cyane my Instagram family I love you so much may God bless you mukomeze mugende muwe muhatane muharwane see you when you see me Abliban MC Tobalis Nombanu Yago, one look.